navuga ko uri kureba mu bihe byashize turi muri za counter offensives zimwe Ukraine yakoraga ngira ashaka gusubiza inyuma Uburusiya zishobora kuba ko kitarageze kukubasubiza inyuma ariko yatumye Uburusiya budakomeza kwa defensinga cyane kabahagarika wenda we bagumye ahantu hamwe kugira ngo bahashyire ingufu kugira ngo barinde Ukraine kubasubiza inyuma Ukraine ntiyabasubiza inyuma ariko ntibakomeza kujya mbere cyane nyuma intambara ihindutse Ukraine imaze kubona ko counter offensive zanze bizi ikintu cyitwa gusimbuka bagasiga ingabo z'Uburusiya naho bari kurwanya bakajya kugaba ibitero mu Burusiya inyuma kugira ngo Uburusiya bube concentré hariya byahinduye intambara bituma Uburusiya bwihutisha ibitero bijya Kharkiv kuko babonaga ko Kharkiv ni nini cyane kandi Kharkiv iba position ahantu biborohereza kurasa Uburusiya neza sibyo abarusiya biri bitero bya Kharkiv byagomaga kuza mu kwa 6 byaje kare mu kwa 5 ku itariki ya 10 kuko babonaga ibitero bya Ukraine byatangiye kugera ku butaka bwabo cyane hereye mu mpera z'umwaka ushize Ukraine yizundi muvuno sibyo wo gukoresha noneho intwaro zirasa kure bivuze ngo si ngombwa ko tujye imbere cyane Kharkiv ego none dushobora no kurasira wherever we want kandi tukarasa wherever we want muri zo F-16 gusa ntitubaze amaimars ntitubaze ATCMs ntitubaze buri abanyamerika none ahubwo baranateganya kohereza yitwa F-18 super iyo ni mbi cyane iri inyuma gato ya F-22 Raptor ariko yo kuko iri multi roles barayikunda cyane mu buryo bw'igisirikare bemeza ko ari nziza Uburusiya ejo bundi icyo bwakoze bwakurasiye ibyo bibuga by'indege hafi ya byose ntabwo ari byose ariko iyo bari gukoresha ngo majority kimenya ko nimba byari 35 byarashwe cyangwa 40 barabirashe apana kwangiza ibyo bita kudesimanta habiki kandi itangira process yo kubaka ibindi bibuga byo munsi y'ubutaka sibyo iyo process yo ntabwo iribuze gutwara umunsi umwe cyangwa ibiri biraza gufata umwanya kandi bigomba kwitonderwa cyane kugira ngo kuko biriya iyo abarusiya bari kwigamba ngo bakoresheje biriya bibuga babirasa bakoresheje kinzare kandi ziriya ni nko kuvuga ngo twe dufite uburenganzira bwo gukora no gukorana n'uwo dushaka ntiyagira uza kubiduhora turamwivuna ariko ibyo barimo byo nta bitandukanye n'ibyo abanyapolitike bagira imvugo zitandukanye n'ibiri kuri tere ejo bundi Zelensky yari ari gusaba Otani ko mu bintu yamufasha yafata uburengerazuba sibyo bwa Ukraine bahakagira no flying zone ahantu hadaca indege bisobanuye ngo biranafekta ibihugu baturanye ariko umukino wari urimo wari uwuhe ni ukubuza indege zo mu bihugu by'abanzi siritu Polonye Belarusi n'Uburusiya kumenya ibihakorerwa noneho abariho batangira kunyuza intwaro kandi Belarusi ziko nta muntu ushobora gutegura intambara ku Burusiya adategura intambara kuri Belarusi aka kanya tuvugana ibihumbi by'amatoni y'ibiribwa byuzuye ubwato burimo kogoga inyanja zisibugana mu bihugu bitandukanye nguko uko Gasharu General Trading Limited ishyira ibyo kurya ku meza yacu kompanyi ikorera mu mujyi wa Kigali izobereye cyane mu byo gutumiza ibyo kurya mu mahanga cyane cyane salsa tomato paste ziva mu Butaliyani umuceri uva mu Buhindi pasco tomato paste ziva mu Misiri n'ibindi niba uri umucuruzi kurangurira ibyo kurya muri Gasharu General Trading Limited nicyo cyemezo kiruta ibindi ushobora gufata uyu munsi batanga fakture ya IBM yuzuye ihwanye n'amafaranga wishyuye bakorera mu mujyi muri Centenary House ariko bakagira ububiko bunini ku muhima hafi y'urusengero rw'abadivaniste hamagara 0788 330 2399 cyangwa 0782 70 4020 ntabwo uzabyicuza ndabasuhuje ari nako mbaha ikaze kuri Nkuyumuruge Eve Official umuyoboro tuganiriraho makuru ya politike mpuzamahanga ndi Rukundo Xavier Eve icyumweru gishya cyiza icyumweru kishya cyiza kuri wowe n'abadukurikiye hagati aho Messi
nabandi bose tubifurize umunsi mwiza w'intangiriro z'ukwezi gushya umunsi mwiza wo kwibohora kuba byemera gutyo aratabyemera se ntange ndimo ari ubwo no ubwigenge no twibohora independence aratabyemera ntabwo nyemera ntabwo independence ahubwo nyemera ndumwe bona kiriya gihe yari taratangira independence ntabwo mpakana ko hari abagerageje kugira ngo independence ibe yabaho ariko mbona kiriya gihe cyahindutse ni nka kumwe tubyite gute se inzoga yari kiriya yindi hahinduka icupa hari akantu kaba kabaye ariko ako ntacyo bagafite ako bakise independence n'ubu ngubu ntaremera ko yuzuye itaraba ijana ku ijana n'ubwo zigera ibaho mba nsanga rwose nta binini bihari cyane ariko nkabyubahira ko igihugu kibyubaha ariko mu mutima ntabwo uba uriyo ntabwo mba ndiyo rwose so abayemera rero itubere nziza njye nemera ko bigikomeza biracyasaba utu efforu kugira ngo igerweho arwanirize efforu zisabwa nize zakozwe utazemera zakozwe ndazemera ahubwo n'iza mbere y'itariki ya mbere ndazemera ariko si zose nanone oya si zose simbizi byaba biri kutuzana muri context ya hano cyane ariko kuvuga ngo ndarwanira kurya ariko kugira ngo nige neza no kumuvandimwe atarya burya ntabwo aba ari ukurya uburyo uvuze uti ndarwanira kurya ariko n'umuvandimwe wari uri kurya making ashobora ko akomeza akarya cyangwa ndarwanira ko dusangira mugasangira burya abatsinze nawe ubutsinze twigire urugendo rwo mu mahanga se rwagenze neza neza ariko nyine asanze ku mupaka nta kibazo neza ariko urumva nyine irongora ari muzagwa mu nzira jya mu mahanga umunsi umwe ukagaruka urumva irongora agiye kuba irindirinda ariko nta kundi ndegeze igikisha saa ziri kuguruka tugende reka tujye mu Rusiya tujye mu Rusiya haravugwa amakuru menshi Urusiya bwaraye bwivunye indege z'umwanzi niko babyita mujyana none ariko muri Ukraine byatumye bongera gusaba intwaro zeritswe amaze iminsi asaba ibiganiro ko noneho yanjye asubira inyuma bwa ati mume ko ntwaro dore mimbanye bibi hanyuma kandi igihugu cy'u Burusiya cyane bwa ari uduce cyafashe dushyashya mu gihe hanze y'intambara gato igihugu cya Belarusi kigiye kuba kitayarije cyangwa gitegura intwaro kirimbuzi kuko turi kubona hari abashobora kukibasira n'indi nkuru ivuga ko cyajyanye ibikoresho bya hatari ku mupaka wacyo na Polonye hakurya muri Hongiriya aho bagiye kuba bayoboye ubumwe bw'i Burayi ni akanama k'ubumwe bw'i Burayi mu gihe batumvaga uko kayobowe ndakoza akoresheje ijambo rya Yves Nkuyemuruge ryitwa kubwiriza ivanjiri utemera bagiye kwambara ishura rero ntibayibwiza niba bagihindura tubaza kubirebera hamwe ariko nk'ibisanzwe duhera ku rugamba Yves yego ku rugamba rero ni umunsi wa 1857 yego muri rugamba rero hari umukozi umwe wapfuye abandi 9 barakomereka barimo n'umwana w'amezi 8 nyuma y'uko Uburusiya bwakoresheje bombe yabwo bukayirasa hafi ngo ni inzu ya posta ahitwa Nova Posta mu majyaguru ya Kharkiv akana mu mujyi wa Kharkiv mu gihugu nk'uko guverineri Oleh yari kuba abitangaza hanyuma kandi ngo hari abandi bantu benshi bakomerekeye mu gace kitwa ngo ni Vilniansky mu majyepfo ya Zaporozhia aho abagira kuri 36 bakomeretse nyuma y'uko n'ubundi hari n'abantu 7 bapfuye baze ibitero by'u Rusiya igisirikare cya Ukraine cyashyize hanze amafoto yafashwe na drone agaragaza ibishobora kuba ari imibiri y'abantu mu gace kitwa ngo ni Toretsky kari mu burasirazuba bwa Donetsk aho bivuga ko rwose ngo Uburusiya bwahapondarinze hagapfa benshi nosha drone ntago birabasha kuba verified hanyuma kandi umuyobozi wa Donetsk ari kugwa n'umwemere n'Uburusiya avuga ko Ukraine yahagabye ibitero byinshi muri Donetsk ndetse abantu 4 barimo n'umuyobozi
naho gace bakabaye barahasize ubuzima. Yego. Ministeri y'umutekano w'u Rusiya ngeze hamwe wazamo nta kibazo. Iravuga ko hari uduce yamaze kwigarura muri Donetsk hamwe twa ngo ni Spiral ndetse na Novereski na Andrivka ngo bafashe mu gihe umugabo w'ingabo za Ukraine avuga ko ku rugamba hari heavy fight ngo mirwano iremereye cyane ariko ngo ntiyavuze kubujyanye n'abapfuye ndetse n'ibyangirijwe cyangwa se byangijwe hanyuma ngutumiye aho ngeze aha mu kunkuru yanditswe saa 9 z'ijoro ivuga ko Uburusiya bwahanuye indege tugeba cyangwa se drones 18 z'Abanyakurene ndetse batembwa gatatu ngo ni Bryansk bakaba ko rero ngo bari batatse igitero bari bateye igitero ngo kugeza ngo guterwa cyangwa se ngo kwihimura ariko Rusiya bakaba babimenye byagize aho noneho umwe kubitundi nabo ati ntago mvira mwaho ntago this situation can't go unanswered intambara uburyo abantu bari kwirwana yarahindutse cyane navuga ko uri kureba mu bihe byashize turi muri za counter offensives zimwe Ukraine yakoraga ngo irashaka gusubiza inyuma mu Burusiya zishobora kuba ko kitarageze kukubasubiza inyuma ariko yatumye Burusiya budakomeza kwa defensinga cyane kabahagarika wenda we bagumye ahantu hamwe kugira ngo bahashyire ingufu kugira ngo barinde Ukraine kubasubiza inyuma Ukraine ntiyabasubiza inyuma ariko ntibakomeza kujya mbere cyane nyuma intambara ihindutse Ukraine imaze kubona ko counter offensive zanze bizi ikintu cyitwa gusimbuka bagasiga ingabo z'u Burusiya naho bari kurwanya bakajya kugaba ibitero mu Burusiya inyuma yego kugira ngo Burusiya bube concentré hariya byahinduye intambara bituma Burusiya bwihutisha ibitero bijya Kharkiv kuko babonaga ko Kharkiv ni nini cyane kandi Kharkiv iba positiona ahantu biborohereza kurasa u Burusiya neza sibyo abarusiya biriye bitero bya Kharkiv byagomaga kuza mu kwa 6 byaje kare mu kwa 5 ku itariki ya 10 kuko babonaga ibitero bya Ukraine byatangiye kugera ku butaka bwabo cyane hereye mu mpera z'umwaka ushize Ukraine yizundi muvuno sibyo wo gukoresha noneho intwaro zirasa kure bivuze ngo si ngombwa ko tujye imbere cyane Kharkiv ego none dushobora no kurasira wherever we want kandi tukarasa wherever we want turasa aho dushaka hose turasa aho dushaka hose yego naho babashije guparuvena kurasa muri kilometero 2600 mu Burusiya sibyo hahinduka iki ariho rero warongejeje Burusiya bwaje gusanga rero ubwo bushobozi bwa Ukraine bwo kurasa kure bukeneye ikindi gisubizo gitandukanye n'ibyari bisanzwe ni iki ni deployment ya air defense system iri advanced ugereranyije n'izari zisanzwe cyangwa se iteye imbere ugereranyije n'izari zisanzwe icya kabiri no kurwana no kwangiza intwaro za Ukraine ku kigero gitandukanye n'ibyari bisanzwe niho twahereye mu minsi yashize mbere yo kugenda gato tuganira ku kwangiza za IMARS niho twahereye tuganira ku kwangiza za command centers za drones niho twahereye tureba kwangiza ATCMs niho twahereye tureba za hybrid ya defense system ya hybrid cyangwa se twakita y'ikimanyi yo muri Kharkiv sibyo none ikimenyetso kiriye ko ibyo bintu byatanze umusaruro nuko Zelensky wari unyuzwe n'intwaro byose byararangiye ari kuvuga ati mes amis akona zengine byarangiye none zubaka kanya umuntu abye mu nama oya kandi oya oya reka mbabwire ibintu nkeneye nkeneye intwaro zirasa kure cyane sibyo nkeneye ubwirinzi bw'ikirere ubundi bwarangijwe iyo biketa biba challenge ikomeye ivuga ngo abo mu burengerazuba bw'isi bazatanga intwaro kugeza ryari nk'ubu F-16
zakabaye zitangira akazi ku itariki byiza kwa karindwi. Sejo se? Nejo. Ndakubwiza ukuri ko zizaba zitaragatangira. Nyamara abasirikare imyitozo bayigeze kure. Barayirangira gatongaza kamera n'umuntu. Tuzaba turaha. Nuyibona uzanambwira sinzagaruke kuri kamera ku munsi wejo. Uzambwira sinzagaruke. Bwose cyane tuzeta dushaka umukiriya umama make nguri kibanza nkomeza akazi ko kuri radio Zelensky ari kuvuga terega narabwiye ko te nayi nashakaga ndakubwira impamvu zitazakora akazi ejo bamaze iminsi rwose batoza abantu bo muri Polonye benshi cyane abanya Ukraine batorizwa muri Polonye n'Ubudage batozwa gukoresha F-16 ndetse ibihugu birimo Buholande Ubudage Amerika, Ububiligi, Polonye n'Ubufaransa. Biyemereye Ukraine F-16 zigera kuri 330. 330. Ndebera gaciro ka igiciro cy'F-16 imwe. Uretubona gaciro ka. Ubu se burarangiye. Sibyo ariko habaye iki? Gituma nkubwira ngo ejo ntabwo zizaza. Ku rugamba. Ukraine yari imaze igihe isana ibibuga, ikora ibibuga by'indege kabuhariwe. Byo kujya bazihagurukirizaho kuko bo babaraga risque yo kuzihagurukiriza mu bihugu bya OTAN aho ziri aho hose bakabona ni ishyano no kwiyahura ku Burusiya ni miliyoni Uburusiya buzasubizanya umujinya ni miliyoni mirongo itandatu n'eshatu z'amadolari kuri imwe kuri F-16 imwe mu bira 300 itandatu n'eshatu ubwo ahita usanga nka miliyari ebyiri niba ntibishye zirengaho gatatu kutubwira 318 yego eh nazaba gatatu dusiyemo nka miliyari ebyiri n'ibindi acyo muri zo F-16 gusa nitubaze amayimarazi nitubaze ATCMs nitubaze buri abanyamerika none ahubwo baranateganya kohereza yitwa F-18 super iyo ni mbi cyane iri inyuma gato ya F-22 Raptor ariko yo kuko iri multi roles barayikunda cyane mu buryo bw'igisirikare bemeza ko ari nziza Uburusiya ejo bundi icyo bwakoze bwakurasiye ibyo bibuga by'indege hafi ya byose ntabwo ari byose ariko iyo bari gukoresha ngo majority kimenye ko nimba byari 35 byarashwe cyangwa 40 barabirashe apana kwangiza ibyo bita kudesimanta habiki kandi nitangira process yo kubaka ibindi bibuga byo munsi y'ubutaka sibyo iyo process yo ntabwo iribuze gutwara umunsi umwe cyangwa ibiri biraza gufata umwanya kandi bigomba kwitonderwa cyane kugira ngo kuko biriya iyo abarusiya bari kwigamba ngo bakoresheje biriya bibuga babirasa bakoresheje kinzari kandi ziriya misile za kinzari ni ziri muri misile zigira precision nini cyane kuko yo baranayikatisha iri mu kirere zembwira abantu ngo umuntu ayihagurutse yakweretse ko agiye kurasa wendi peke akigira aho kaido kwisubiraho gato ariko na hende nkajya hariye akahihoye abyo babikora kugira ngo muyobye uburinzi kuko uburinzi bw'ikirere bugezweho buri mobile hari uburinzi bw'ikirere ariko bubaka izi vehicles bazishyira ku butaka ziriya rero buriya ntabwo zo ntabwo zirenze cyane niko na nkizi za David z'abanyayisiraheli nyisiraheli batunga yo ndoma gatunga David niba giwe ndi we ari nayo nasomye nkumvira ryoshye iyo iramuvinga baba bafite ubwirinzi bumuvinga ubwo rero nta kintu bwakora kuri iriya kuko mura bwa activatinga niyo byaba ari ibi biteretse ku butaka muri activating bya hano igiye kwagira ihindurira se hirya ku ruhande gataho mutaactivatinze mutatekerezaga zigira precision nini ariko zikoreshwa ku ahantu watase ufite ubutasi uvuga uti okay amakuru yaha iri ya karito ndi kubona yanditseho ngo red flag light iri mitara rifite wate 200 ukaba ufite satellite yawe yakweretse ntabwo rero baza kubihubukira kubera ko barabizi neza ko hariya harashwe kubera ubutasi bagomba kubanza kuvuga ngo ubutasi twabwigijeyo nicyo kintu ukoraho ngaho iyo uzi ko umutasi mwicaranye ufunga umunwa ugabanya ibikorwa bitari ibyo byose bari kubisoma niyo mpamvu ni kukubwira nti ejo ntazubona intambara rero yahinduye ko ya kurande rw'Uburusiya nyuma ya bya bitero bwari buri kugabwaho
yahinduye icyo Burusiya bwakoraga ntabwo bikiri intambara ijyanye no kwavanza ntabwo agace kugafata babyanga bakinye kwanza guca Ukraine imbaraga zituma bagabaho ibitero biri efikasi bifite imbaraga hanyuma rero ni nkaho ryo waruvuye ariko ntibimbuza kubaza ntitwe tubona Vladimir Zelensky asaba ibiganiro n'intwari cyarimwe mu minsi ishize amaze kumuha ku ntwaro atangiye kujya arasa mu Burusiya arasa indege zabo abagabaho ibiki yavugaga ati aha turege ibiganiro ndabishaka none bamucurikiye cyo bwari bimaze kudusobanurira impamvu yagicuritse arahinduye imvugo birashoboka ko yajya asaba ibiganiro n'intwari cyarimwe cyangwa ni nako diplomasi ikorwa iyi ntambara reba batazakubeshya ujya mu mishyikirano ukavayo u Rwanda igihe cyose mutarasinya ceasefire iyo uvuye muri mu biganiro bisaba ceasefire nto Rwanda ahubwo ubutazi ibyo urimo niko bikorwa kandi uzareba ibihugu byose uzi byarwanya ujya mu mishyikirano mukicara mugashyikirana mukave mugasekura ejo mukajya gushyikirana kandi mu gushyikirana kenshi basoza bamwe basoza bamwe mugakora na cheers niko bigenda soza bamwe mukanakora cheers rwose bakajya kuvuga ati tout d'univers in vino veritas ejo mugasekurana sibyo gake Zelensky gituma noneho ari kubihuza byombi kizi yasabaga ibiganiro gusa umuntu asaba icyadafite yasabaga ibiganiro kuko intwaro yizeraga akazi ifite sambere zari zaraje izindi ziri mu nzira kandi zari zaje zari ziri gukora akazi neza none uyu munsi batangiye kuziritagura kuzigizayo niyo mpamvu rero agomba gusaba n'izindi biganiro ntabwo bizaba ari gukubitwa ese utekereza ko ibiganiro bibaye Putin yafashe Kharkiv byaba byongereye ikibazo mu biganiro niyo mpamvu bagomba kurwana bwuma hatejo batajya mu biganiro Putin asigaje imirenge itatu ngo afate igihugu cyose bagomba kurwana bagomba gushyiraho resistance basi bakazajya mu biganiro Putin afite 30% by'igihugu gusa cyangwa 25% gusa hanyuma nabwiye ibyo duce twafashwe twatugeze noneho ku ntwaro Zelensky ari gusaba amaze kubitubwira ariko umuturanyi mubi niko bamwita witwa Belarus yakoze ibikorwa bibiri muri weekend bikanze abantu hambere ikinyamakuru cyitwa CNN kiti igihugu cya Belarus cyajyanye intwaro zikomeye ku mpaka wacyo na Polonye hanyuma ku munsi w'ejo ku isaha y'isaa 5 z'ijoro tasi yandika iti Belarus can use nuclear weapons if its independence is threatened top brass bati Burusiya nako Belarus bwakoresha intwaro kirimbuzi mu gihe ubwigenge bwabo bwaba buvogerewe bati Belarus yiteguye gukoresha non-strategic nuclear weapons mu gihe ubusugire n'ubwigenge bwaba bushatse kuvogerwa nk'uko umwungiriza wa ministry w'intebe w'ingabo akaba n'umugaba w'ingabo witwa Pavel Muravyiko yabitangaje ati kimwe mu byanyuma rero nasorezaho ariko none gikomeye cyatumye tunakora redeployment of non-strategic nuclear weapon in our country kimwe mu byo nasorezaho ubwo ni yaganaga na channel yitwa TV yitwaga ONT television ubwo ni nk'abahereye ku musozo ati kimwe byo nagaruka ko kinakomeye mu byatumye twongera kwigwizaho non-strategic nuclear weapons ati twamaze kumenya ko izo ntwaro tuzikeneye tidufite icyizere rero ko twanazikoresha you can be sure we will do this mubifate nk'aho ari ukuri tuzakora ibi mu gihe ubusugire n'ubwigenge bwacu byaba bigeze mu kaga mbere yuko nkomeze inkuru hano hari ubusugire bwo ndabusobanukirwa icyo baba bavuze igihugu cyose cy'ubusugire ubwigenge bwa Belarus bwakorwaho gute ko sovereignty yonde kuyumva ariko independence yari kuzanamo ivuye hari ushatse kumubuza independence harimo mu mahitamo ibyo bari gukora
sibyo okay harimo okay, no kuba okay. Umuntu yaza kubempoza imiyoborere y'igihugu sibyo ni nko kuvuga ngo twe dufite uburenganzira bwo gukora no gukorana no dushaka okay. Ni yagiruza kubiduhora turamwivuna ariko ibyo barimo byo nta bitandukanye nibyo abanya politike bagira imvugo zitandukanye nibiri kuri tere ejo bundi Zelensky yari gusaba Otani ko mu bintu yamufasha yafata uburengerazuba sibyo bwa Ukraine bahakagira no flying zone ahantu adaca indege bisobanuye ngo biranafekta ibihugu baturanye ariko umukino urimo wari ubuhe ni ukubuza indege zo mu bihugu by'abanzi siritu Polonye Belarusi n'u Burusiya kumenya ibihakorerwa noneho abariho batangira kunyuza intwaro kandi Belarusi ziko nta muntu ushobora gutegura intambara ku Burusiya adategura intambara kuri Belarusi yego barabizi ko ni ikintu basangiye niyo mpamvu n'imvugo zigomba gusa bose ari ukwibutsa abantu batari ko hari ibintu tubitse hano kandi bijya biturika byaturika bigaturika nabi bikaba bishobora kugira ibyo byangiza ibyo bintu rero byitwa intwaro kirimbuze turabifite iyo deployment ya hafi ya Polonye Polonye iri hari niyo kuvuga ngo in case habaye uko kurwana na Polonye tube twariteguye kare kandi nta kintu na kimwe cy'igitutu tuza gushyirwaho hano biriya ni wo daya Putin ntabwo ari Belarusi Belarusi kuva mu 1991 iyobowe n'u Burusiya indirectly sibyo na Ukraine yabaye muri uwo mujyo ariko yo barayamurura nyine bayivanaho iyo mu bihugu byagoranye kwa Putin bitanashoboka ko bazaka u Burusiya Putin akiri perezida harimo Belarusi iyo ntibizakunda cyo koza kimwe mu bihugu bashobora kumutwara na Armenia cyo birashoboka ne nako gakino kaba kari hariye kandi kakaba gakino nyine kaje mu bihe byo kumanifesting imbaraga navuga ngo intambara harujya rimeze bavugaga ngo Putin se ubundi imbaraga arazifite uretse gukabya ariko warebye nko muri Donetsk yari bavugaga ngo bigarure utundi duce tubiri uzi kugira ngo ingabo za Ukraine zimanikamo kuko icyabaye aho Rusiya bahari kuri Fabo bitatu Fabo bitatu destroyer building destroyer iri ya Fabo rero undi uvuga ushatse uyita Fabo tone 3 ni igisasu ubwacyo cya tone 3 none uje wibaza igisasu cya tone 3 iyo bakigukubise kiza kiremereye igite ama megatone he ni kirimbuza ubwayo hari buriya ngo Mike Tyson ngo wanze lifting ngovuminga ipima toni 500 ni toni 500 wanze ni biro 500 ati toni 500 ngo uwagushyira hiyo 500 kujya gaba bimene ntwagushyira hiyo ngumi iyo ngumi no kuvuga ngo nkanje uyinkubise nta bitaro na bimwe biri mu Rwanda byamvura no kugira ngo uyinkubitire mu bitaro bya mbere ku isi simfe byansaba kuba mbere yuko uyinkubita bambu hari babyita bomboni na bya bintu byose bisanzwe bicometse ku rwego rwo kuvuga ngo irangira aho bitangira akazi none iyo destroyer bayikubiseyo rimwe kabiri ingabo za Ukraine zibonye umukungugu mu kirere bivuga ati ibindi ntabwo biryoshye ndizo barwanya se kandi ko tutazanye ntabwo biryoshye twe tubaye twigiye inyuma komanda turaza kumusobanurira uko byagenze bakenye nawe barusiya rwose hari muri iyi minsi ucunge ahantu hakomeye bari gukoresha izi Fab na Kinzari nakubwiye ngo bahinduye imirwanire bazamuye urwego uheruka ntiyagiye gushyira icyumweru utumvisha ibya drone zabo Ukraine izajya kuvuga ngo zashare enye duhanura ebyiri nyamara mbere bakubaga ngo zari ijana twahanuye 60 izo nizihari rero babaye bavuze bati ni intambara y'ibikorwa remezo ni intambara y'ibigo bya gisirikare ni intambara y'ibibuga by'indege bindi tuzaba tubiganiraho ikindi gihe niko ibintu biteye niko intambara imeze niyo mpamvu rero Ukraine irasaba ziriya ntwaro ariko niziza zikangirika ziraba ziganisha kwa kwezi kwa 11 twitezemo ibintu erega ibintu byose biri guhinduka Orban agiye kuyobora Union Europeenne ndatubiga kwa mezi 6 ho nta na byinshi niteze kuko nta kizima azakora kuko ububasha bwa perezida hariya ntabwo bugikaze cyane uriya uyu mugore bamwita ngo ni wa Ruseni ninde yego Yusra Yurisra ni we navuga uzaba afite ibya zambya ariko kuba mu generali mugenzi wawe muri Otani wadahari kuko ngi ni European von Yurisra ari muri ni European mushitwe muri Otani yarahindutse byo ndabibona nk'ikindi kintu
ariko nubwo nta bubasha bwinshi cyangwa nta byinshi azakora kuba zabatemeranya nabo ugifate nk'ikintu gikomeye ku hazaza hintamba amezi atandatu uhereye none ntabwo tugera mu kwezi n'ubundi kwa 11 urabyemera ko ariho tugera niho mu kwezi kwa 11 muri Amerika ibintu birahinduka ntibihinduka ahinduka mu Bufaransa se wabonye ikishyaka rya makuru noneho n'umwanya wa kabiri rya ubuze mu matora rya bari rya gatatu turabigaruka byo abantu twifashe ku munwa makuru wa Yves izo mpinduka ntazubona mu Bwongereza bafite amatora rya ryari ni kuri 5 z'uku kwa 7 ni mu 7 ni 5 ni ryari sinze kuri munsi kimwe cyambere ukabona witwa Rishi Sunak nagaragurika reba bakaza ku butegetsi which is likely to happen ntacyo ubona ahita habya kibita ngo no guhindura inyogo none se koga magaza amazi ntagara kiriya yandi Zelensky ntwada zazivana aho hantu hose ibintu byahindutse ari kuza abantu batamwumva abafaransa intambara nishaka ikomeza itinde uko ibintu bigenda bisa mu Bufaransa uko bigenda bisa rwose Le Pen umunationaliste araba ari kugana ku butegetsi muri Amerika wenda turabigana inama y'umuryango wa Biden yarayirangiye umugore we avuze ati rwose umugabo wanjye ku myaka 81 n'umwe ishyira n'ibiri kari muzimara kigihugu yakomeza akakiyobora yabihaye umurongo na Biden yavuze ati njye simpaka nako nshaje ntabwo nkiri umujene nka ba Yves na Barack ariko experience mfite iranyemerera gukora akazi kandi koko Biden amaze imyaka 50 isaga mu maeshero yo hejuru mu butegetsi abantu ntibajya icyo kintu bakimenya Biden yabaye umusenateri imyaka irenga 33 na aba vice perezida imyaka 8 sibyo agiye kumara indi manda ya kabiri ni muyimuha aramaze indi 8 ari perezida umuntu n'umuntu wo gukinisha mu cyatire mfite experience ariko uwitwa Trump amahirwe ni ufite menshi amatora ndabona bazagerageza kumwiba Trump icyizere kikabaye abaturage bashobora kumutora cyane bakagira isoni bakavuga bati ibi bintu kwiba biragoye uriya hari ukuntu umuntu agira isoni zo kwiba pe umuntu yakiba amaturo ngo ntawayibira kuri aritari urategereza ukayiba mu kuyabara naye impungenge ziri aho hantu rero hari impinduka ubuyobozi bwahindutse bwa Union Europeenne bwajemo umuntu udakozwe ibyo kweskeletinga intambara uhora babwira ati rega abanyaburayi Union Europeenne muri gukoreshwa mu kutera Uburusiya kandi bizadukoraho bamuhaye umwanya wo kubacalenjinga sanswe atumvikana nabo kandi mu Bufaransa nabango ni uri hejuru mu Bufaransa hari kuza abatumva iby'intambara bavuga ati ko mwadarwaye ibyo ni ibiki muri mu biki mu Bwongereza hagiye kuza basaba bityo muri Amerika hari kuza basaba bityo guys ikrene ko na intambara ariyo muri ofisi kintwaro ziva muri ofisi izazihabwa nande igisirikare se kizitegeka guha ikrene intwaro perezida atabyemera atabyumva perezida uriho ashobora afite n'ububasha bwo guhindura minisitiri w'ingabo n'umugabo w'ingabo byose biri mu bubasha bwe none si ikrene izazivana mu biganiro byande bishyigikiwe nande ibiganiro bizashoboka igihe cyose izimpinduka turi kubona zizaba nibyo gushyira akadomo ku ntambara ubundi abantu twongera kwibyinira ndomboro ya soro hanyuma rero reka dusoze dushimira abo twabanye ngo duhure mu biganiro biri imbere bakoze cyane.